Yes, ndagusuhuje nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni Vidi Franka nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abadukurikirana gatanu kuri gatanu ndakwifuriza gutangira ukwezi kwa gatandatu neza mahoro y'Imana akomeza abane nawe kandi uzahahe uronke muri uko kwezi reka twihute cyane we wumva ikinyarwanda hirya no hino aho waburi hose kuri uyu mugabane w'isi dutuyemo komeza ubane na mahoro y'Uwiteka ndagukunda cyane kandi arahwifuriza amahoro y'Imana nizere ko mwese mwarangije gukanda subscribe niba utarayikanda nkorera share aho ngaho vuba vuba hanyuma kandi no kukazogera kugira ngo notification ijye kugeraho byihuse cyane ndeka noneho mbaramburira igisata cy'amakuru mbazaniye uyu munsi nibyo byiza kugira ngo no kubatindira ndabizi muba mutegereje amakuru mwihuse noneho rekanya bazanire yavuba vuba tugiye kwibanda ku Burusiya udushyashya no dukora yo Burusiya burimo burakora bukomeje gutangaza amahanga yose benshi bakibaza icyo Burusiya bugamije benshi ntabwo bari abakumenya ibyo Burusiya bukora mwibuke ko ari nabwo bwa mbere cyangwa ubwa kabiri bushobora kuba bufite ubutasi bukomeye cyane kuri iyi si ya rurema dutuyemo niyo mpamvu ibintu byabo babikora mu bwihisho kwikanga ibintu barimo babidutaho rero kano kanya ni inkuru mbazaniye ni iyihe wavuga ko kuva era Uburusiya ariwe Putin iyo tuvuze Uburusiya tuba dushaka kuvuga Putin yaramaze imyaka myinshi yicaye umutima we awurebesha ku gihugu cya Ukraine afite ibice runaka yumva ashaka aho yaryamaga ntasinzire yumva hari ibice yumva akeneye hano muri kino gihugu cya Ukraine kugeza uyu munsi isaha tuvuganira Uburusiya bumaze gusohora indi karte bumaze kwerekana ibice byose bumaze gukata mbega bwerekanye bigiye gukura kuri Ukraine bakabyomeka ku Burusiya ndahamya neza ko ndi umwe mubazanye vuba vuba iyi nkuru bitewe n'ukuntu dukurikirana kandi tuba tureba kure bamwe ntimubyemere ariko haracyari n'andi makuru nayo ndi bubazanire mashyashya reka mbanze mbaramburire aya ngaya mbabwire rwose ubwambuzi n'ingufu bya Putin barimo akoresheje bwose kugira ngo mwumve n'ibice runaka yiyemeje gutwara amanywa va n'isizo n'ibihugu byose bireba akaba agifasha ibyo bice bishobora no kuba bikubye u Rwanda inshuro 200 cyangwa inshuro 100 akaba byiyometse ku Burusiya ibingibi rero nubwo birimo biravugwa byose bya ibingibi byata mbere na mbere byasohowe n'ubutasi bw'Ubwongereza bwabitangaje ndizera ko muza no kubona iryo tangazo mu makumurano makuru nkuko nababwiye ko ibintu bimwe ngenda bibacishiriza mu makuru kugira ngo ntukagotwe ujye wicara ukomeze unarebe ukurikirane urebe iryo tangazo ubutasi bw'Ubwongereza uko bwabivuze uko bwabitangaje ko hari ibice runaka Burusiya burimo gushaka gukomeka ku Burusiya ku ngufu ndetse babunyaze Ukraine niko byari bimeze nkuko muza kuba mureba amafoto abantu bamwe batuye muri ibyo bice ndetse n'abayobozi b'u Burusiya bavuye Moscow baje gukoresha inama muri ibyo bice ku baturage baraho ngaho babumvisha bashamo propagande ko bagomba guhinduka abaturage b'u Burusiya byanze bikunze kuko ibice batuyemo byanze bikunze bigomba kujya ku Burusiya ibyo ntibyatinze inama na sensibilisation byari byatangiye mbega kugenda batera abaturage politiki babumvisha ko ibi bice uko byagenda kose nibitarafatwa bigomba gufatwa bikiyomekwa ku Burusiya guys wavuga ko Putin afite umugambi munini wo gushaka guca mu kabiri Ukraine yabatabeshye utasi bwo bwongereza mu itangazo bwanditse ndetse bibishira ku rubuga rwabo bagaragazaga ko ibi bice Putin yabishatse kuva kera agitwara Crimea ngo nibi ngibi bindi yararima bishaka mu buryo butaziguye ari nayo mpamvu yapangaga intambara karaha butaka kugira ngo azanyage Ukraine ibi bice ariko kandi ku ruhande rw'abazungu cyangwa ibindi bihugu by'Iburayi
byasaze birasizora biravuga ngo ibi bintu ntabwo bishobora byasaze birasizora ngo ibi bintu ntabwo byumvikana ngo ntabwo bishoboka yuko Putin bashobora kumwemerera gucama igihugu cy'abandi akagicamo kabiri ngo uko byagenda kose ntabwo bishobora kwemerwa ngo Putin nta burenganzira afite bwo gutwara igihugu cy'abandi akagicamo inshuro ebyiri ku buryo yabasiga bose baraho ngaho ibi bice rero bibicereka mbanze mbikuramburire noneho mbikubwire neza kugira ngo ubashe ubyumve harimo province ya Kharkiv hakabamo ya Luhansk hakabamo ya Donetsk hakabamo Zaporizhia hakabamo Kherson hakabamo Mykolaiv hakabamo Odessa ibyo bice byose bimwe ni ibice bikora hano ku nyanja y'umukara ku buryo Ukraine nta hantu na hamwe ishobora kuba igikora ku mazi aya ngaya y'inyanja y'umukara byose ibyo bice byose ndi kukubwira ni ibigiye byegi bihana hafi umupaka na ntuza na n'Uburusiya uretse nk'aha ngaha ntuza nka Kherson nta hantu yahuriraga n'Uburusiya na Odessa na za Polizia ntaho byahuriraga ariko kugeza ubu ibindi byose byari bigiye bisangiye umupaka n'Uburusiya ibyo bice byose bikaba byemejwe abarusiya bakaba bamaze kubyemeza ko uko byagenda kose ko bigomba kujya ku ntara bigomba kujya ku gihugu cy'Uburusiya bakaba baciyemo Ukraine inshuro ebyiri igasigarana igice kidafite amazi habe na gatoya ku buryo biba Ukraine biba birangiranye ibisa naho nta n'ikintu kimaze kuri iyi si ya Rurema ngayo nguko tukiraho ngaho nyine reka mbikubwire neza kugira ngo ubyumve neza ntabwo byarangiriye aho ngaho abahanga bo mu Burusiya bahise bashushanya n'ikarita nk'uko muza kuba mubireba muri ano makuru basohoye ikarita neza yerekana yaho Uburusiya buzajya buba buciriye na Ukraine igice igomba gusigarana uko byagenda kose ibingibi ritangazo ryasubiweho rivugwa rishimangirwa n'umuvugizi wa leta mu Burusiya avuga ko ibyo bice bikenewe byanze bikunze haba gupfa umuntu haba kugira gute ibyo bice bigomba kujya ku Burusiya bakabyambura Ukraine ibingibi ubwo byabaye bwose nubwo byemejwe n'Uburusiya nta kintu na kimwe Ukraine iratangaza nta nicyo irabivugaho mwibuke ko imirwano igikomeza ndetse n'ibyo bice bavuga ko n'ibyo bice Uburusiya buvuga gutwara ndakwibutsa ko bimwe bataranabifata ahubwo ari byo bigenda bijyamo intambara umunsi ku wundi Uburusiya rero nkuko bwabitangaje bwavuze ko nibyanze bikunze imbaraga zizakenerwa zose zizakoreshwa mu yandi magambo nubwo bazaba batabaye cyangwa hakagira ibindi bihugu biza Uburusiya ntabwo butegereje guhagarika intambara butarabakura butaratwara ibi bice mbega n'ugucamo Ukraine inshuro ebyiri ndashaka uze gukurikirana neza urebe mapu nza kugushiriramo cyangwa ikarita ya Ukraine urebe neza ahantu biciriye ahantu hasigaye ibara ry'umuhondo niho Ukraine igomba kubicira hanyuma hari ubururu niho Uburusiya mu yandi magambo buriya ni darapo rya Ukraine rishobora guhinduka rigasigara ari umuhondo gusa kuko ryagirwagamo ririya bararindi ry'ubururu kino gice cyari kiri ku Burusiya nuza Uburusiya bufashe bukakiyeguriraho mu yandi magambo mwibuke ko n'Uburusiya bufite idarapo rifitemo ubururu bagerageje gusa n'ababisanisha ko buriya bururu bwagombaga kujya ku Burusiya kiriya gice cyose bambuye abanya Ukraine ngayo nguko twebwe tuzana amakuru atari hivumbi tuba twakuye mu nda y'isi nyamara murambabwira ko mbazanira amakuru bamwe ntimwemere abandi mukemera ndibaza ko aya ngaya ari je ububanje kuyabita mbere na mbere kugira ngo mujye muba muri hano muri benshi mudutegereje kugeza ubu ngubu rero niki abanyaburayi bavuga kuri iki cyifuzo cyangwa se ibingibi Uburusiya bwakoze bose barimo barasakuza gusa baravuga bati ntabwo bizakunda
ko yacamo igihugu cy'abandi incure ebyiri agatwara kiriya gice cyose kandi bitemewe ati nta burenganzira afite bwo kuba yakuvogera igihugu cy'abandi ngo akagicamo kabiri ariko ibingibi turabimenyereye abazungu nabo kuvuga gusa niyo bajya kubishaka ntabwo buriya baba baritambitse uburusiya bikaba ngombwa ko nibi bice bafashe batagombaga kubifata ngayo nguko reka noneho nza noneho mbazanire yindi nkuru y'uburusiya ukuntu Putin yatanze itegeko gufata imbunda za kirimbuzi za nuclear zose bakazijyana mu burasirazuba bw'icyo gihugu cy'uburusiya kugira ngo bajye kuzipima cyangwa kuzigerageza rero mukanyo nkuru nayo ndaje nyikuzanire ntuze kujya kure kuko zaturaguritse cyane.